Rutsiro ndetse n'umuzamu Mutumeri Arno, ubona ko bakiri kwikoresha akanama, bati: "Ni ibiki bitubayeho? Igitego kigiyemo gute?" Ubwo kandi uwitwa Youssou Diagne atsinze igitego mu gihe imbere y'amasegonda make n'ubundi hari ikindi bari bagiye kubatsinda, ariko Mutumere Arno awukuramo. Miscommunication hagati y'ubwugarizi bwa Rutsiro n'umuzamu nibyo bitumye batsinda igitego cya kabiri. Ubona ko bahise basubira hasi, mu gihe nyuma igice cya kabiri cyari cyatangiye bongeyemo imbaraga ku ruhande rw'ubusatirizi, abarimo Nizeyimana Jean Claude uzwi nka Rutsiro ndetse na Mumbele Marikidogo Jonas ukina anyura kuri wi cyangwa se bamababa ku ruhande. Izo ebyiri bari bakoze cyo kwishyura, none ahubwo baha amahirwe siporo. Atazo muri birorongera imbere y'izo ndayishigiye kuwutera, bawumukuraho ikirenge, baciye Rayon Sport irata igitego cya gatatu. Umupira arabasizo bita Fall ateye umupira bawukuramo, agiye kongera gufora ngo asobye amashimangire, biramwangira umushinga sifiti cyane wabitaga amabaga yo aryamye hasi, ariho aratabaza. Rutsiro arito kumto mu mitono yibwira abatana zibara kidogo sana ku muhunda kurisha gendera z'ubuhunda uyu zamutwa muri wagira ngo gerariho adaha amazi mwibi cyangwa mwibasi ari koga umupira agiye kumukwaha umubaza inturo ku manywa yihanguwe. Rutsiro 1, ikipe Rayon Sport 2. Uyu muzamu. Bagarure Khadim Ndiaye, witwa Mumbere Maliki Jonas nahoze mukubwira. Uyu ni umwe mu bakinnyi bakomeye, ubona ko ibyo guhana Rutsiro za Rayon Siporo yacu, ikipe y'Abanyarwanda. Saro ahisemo gufata umwanya, reka ntugure umuzamu ndebe niba koko uyu munsi ari tayari. Yashoboraga kuwukuramo cyangwa se akajya mu, ariko ndi kuri pansiyo rundi kugira ngo awukomeze wose ujya. Igitego kimwe cya Rutsiro ni 2 bya Rayon Sport, nibura ngo ukorera ubwo byari ubusa, bibaye 2-1. Ukora acira abagabanya, ukora acira abagabanya bya Rayon Sport kuri kimwe cya Rutsiro. Hari amahirwe menshi yuko abarimo ba Mumbere Mumbere Marikito ndetse na Mumbere Jeremy, harimo na kana Hamana Yves na Rutsiro ukiri gushaka uburyo yabona inshundura. Haracyari icyizere, iyi minota 10 na isigaye mike ku buryo bashobora kugira n'impamba cyangwa kimwe badutsinze dushobora kucyishyura mu gihe twitwaye neza.